Shalom, ndagusuhuje kandi nkwifurije gukomeza kugira ibihe byiza, ubwira ngo Yesu aguhe umugisha kubwo kwitanga, ukareba ibiganiro byacu. Imigisha n'amahoro biva ku Mana Data wa twese igwire muri wowe, kandi ukuboko kw'Imana kukubeho iminsi yose. Imana ni umutabazi wacu utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Kuba twaramenye Imana tukanayubaha tukanayitinya bizaduhesha gukora ibishimwa nayo. Uyu munsi niba utari gukora ibimeze neza, ndakubwira ngo kora ibimeze neza kandi ukore ibitunganye. Uhore urinda itabaza ryawe rihore ryaka, kubera ko utazi umunsi n'isaha Uwiteka azaza gutwariraho umugeni, azaza gutwariraho itorero. Tuguhaye ikaze kuri Hagai TV Rwanda, ishakiro ry'amakuru meza. Tunagusaba gukanda subscribe unyuze kuri iyo link ubona munsi muri description, hanyuma ukayisangiza n'abandi kugira ngo turusheho kuba umuryango mugari. Ushobora no kutwandikira kandi kuri 0783657585, iyo nimero iba no kuri WhatsApp. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhore umwemerera mu migenderere yawe yose, nawe azajya akuyobora inzira unyuramo. Niwishime ubwenge bwawe, ujye wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Ushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye, kuri Facebook twitwa Hagai TV Rwanda, kuri Instagram twitwa Hagai TV Rwanda, kuri TikTok naho twitwa Hagai TV Rwanda. Ukomeze kugira ibihe byiza, Uwiteka Imana akomeze abarindire ubugingo, abahaze uburame kandi abagurire imbago, abahe umugisha mu byo mukora byose. Tubifurije kuzagira umwaka mushya muhire wa 2024 uzababere umwaka w'imfura mu yindi myaka yose mwabayeho. Muzahaye muronke kandi muzabone imigisha ye mu gakiza k'Imana. Shalom.